Kuvuga ngo ndasubirayo wapi? Tuvuye muri aho imbere po, hari aho imbere tuvuyemo. Ni ukuvuga ngo kugeza ubu abantu ngo bakwizeza ko bazagufasha, ariko ibintu byaranze. Byaranze nyine. Byaranze. Hanyuma mwe murasaba iki cyane ubuyobozi? Kuri televiziyo byarasohotse, afite amatace bose barabizi, ahubwo bakicara buri munsi babinyurira. Ubu na mabuja asigaye anuka. Avuga ngo mwarakize kandi none. Hanyuma rero Paul, ngo abanyamakuru ngo baraza bakadushyira amafaranga ya hehe? Ubu abanyamakuru bose bigeze baza hano, nta n'umuntu okay, tureke kuvuga ngo nta muntu wabafashije, kuko ubundi abanyamakuru nta nubwo bari no kubafasha, ahubwo nta n'ubuvugizi bakoze. Yahinduka. Nta kintu kirahinduka. Kadutahe. Mwakoze rero. Ariko twe by'umwihariko twe tuzanagaruka tutari mu kazi, dusangire mu gihe tuzatwaza i Musanze. Twe turi abantu rega b'inshuti zanyu. Aya twe tuzagaruka, ahubwo turashaka nimero z'umuyobozi. Ahubwo se mubaye bakangaye, mubaye bakangaye bitwa ngo ni abanyamakuru, niyo mpamvu usanga narakaye. Oya nibyo, oya kurakara kwa abanyamakuru, kuko abantu mwebwe ntamuze muri misiyo bakibera amafaranga mukirira, bo bakaza kwirirwa bavugisha gusa nta babahaye. Abatabizi ni bande? Oya abatabizi ni bande? Ikibazo cyanyu ubundi ubuyobozi burakizi. Byarasohotse, abafite za tace bose barabitwereka, ariko barangiza ngo baje kureba se murareba iki? Kandi ubuzima aha ni mutareba se ni kandi ubuzima nta gihinduka. Kandi hanyuma niyo mpamvu rero ngira umujinya. Uyu mugabo yahoze atubwira ko n'inzu yanyu ngo iri mu manegeka wenda kuzayisenya, ubwo bizagenda gute? Banditseho none se ko biberetse ibi ni kumbaza ni ibi. Ubuyobozi ngiye icyo nibaza ni ku buyobozi. Ubuyobozi ikibazo cyanyu burakizi. Abafite za televiziyo barabireba, abafite za taci byose bari kubireba. Rwose nzahora mu ijambo rimwe nk'iki nk'isake. Ufashe rero ibintu bive mu magambo. Nose wowe yego nawe uraje sibyo, n'ubundi n'abandi baza ariko bavuga. Bose ni bamwe. Bose ni bamwe. Nyina ni umwe. Wavuye ni umwe. Amwira amafaranga n'abindi byo. Amwira amafaranga n'abindi byo mubyihorera. Urashaka kwicara mukiza akagakaba. Mukanguzana intebe mwa. Ko nibyo ibyo uvuga nibyo. Amwira amafaranga. Ubundi kosa abantu bakora. Abanyamakuru baraza akabwira ngo tugiye kububakira. Kandi ibyo bintu ntabwo ari ibyo, ntibazongeye gukoresha iyo mvugo. Umunyamakuru ntabwo yubakira umuturage, ahubwo yagukora ubuvugizi, kandi ubuvugizi bugahera mu buyobozi, kuko umuyobozi niwe ufite ijambo cyane ku muturage. Ubundi buvugizi abandi bakora ashobora kukohereza amafaranga, ariko nk'uyahoze atubwira ati arabohereza 1000 se cyamara iki? 1000 se cyakubaka inzu? Twebwe ikintu dushaka nuko bahindura hariya bakahindura, ubwo ni ukuvuga kuhubaka, kutwubakira. Ese ubundi mufite ahantu mufite wenda mwagura nk'ikibanza? Okay, mu murima wanyu bakuba ubundi nta n'umuntu ni hariya gusa, hari n'indi ni hariya gusa. Kandi ntabwo twemeye gusenya ngo bubake. Kuvugurura. Kubera igishushanyo mbonera. Ibyo bibazo byose ubuyobozi burabizi. Hanyuma nta n'urutonde bigeze babashyiraho bavuga ati abantu bakwiriye kuzimukira ahantu nibura. Badukuye no muri VUP. Nabibabwiye. Babakuye muri VUP. Uriya mukecuru ni ubufasha yaduhaye. Muri VUP mwari mumazemo igihe kingana iki? Ni umwaka umwe. Kandi nibura mwabonaga VUP yarabafashaga. Aho se ku minsi mikuru nk'iyi mwe mwishima gute ko numva ibibazo ari byinshi? Yakwishima. Kwishima se wakwishima. Ufite ibibazo ngurishima. Wapi? Mukecuru ati njye narabafashije, leta nayo nibafashe. Niko bimeze. Kandi nawe ukumva ari ukuri. Ni ukuri nyine. None nakoze tagize. Ni ubufasha ntabwo ari akazi. None se wenda po reka tunasoze, dore twaje hano kare, ariko twebwe icyo nakubwira ko ntabwo abanyamakuru dukora abo bakora ubuvugizi, ariko ntibazajya bajya baza bavuga ati tugiye kuzabaha amafaranga. Abashaka kukubeshya. Aba abanyamakuru mwese ko ariko muza muvuga ukuri kwanyu tuzakura hehe? Njyewe ukuri kwanjye ni uko nkukorera ubuvugizi, ariko ntabwo navuga ngo nzakuzanira amafaranga. Hari abantu nagiye numva ngo hari abagiye bababwira ngo tuzaza ngo tubube, ngo bana babwiye ngo mukodeshe inzu ko yibe 30,000. Aratubwiye ati ngo dushake inzu, none tukamuhamagara twamubuze kandi inzu yarabonetse, ngo dushake inzu ngo bayigure, tukamuhamagara kada. Kandi izo umwami arayibonye. Kwari ukuyigura, kwari kuyikodesha. Nyine hari undi barimo kuvuga ngo dushake inzu yuzuye ngo bayishyure. N'abatubuzi. Urumva ko nawe yarabaturiye umugani. Hanyuma arataze twiganira, ubona iki kibazo kidakwiye gukemurwa n'ubuyobozi kurenza uko abantu bazajya birirwa baza hano mubayeho mute mubaye mute. Niyo mpamvu rero ngira umujinya. Buri wese aza arikumbiye ati ndabaha ibi, nzakoreye gutya, nzakora gutya, none umwaka urarangiye. Nta n'abantu barikorera n'agafuka k'umuceri ngo baze hano. Nayo hari n'umuntu waduhamagaye ngo ku murenge. Amafaranga y'ingoboka, ngo tujye ku karere. Ntibagiye ku karere bagatahira. Wari uvuga ko hari umuntu waguhamagaye ku murenge ku mafaranga y'ingoboka. Ku karere. Mwarayibonye se icyo gihe? Reka da, yari umutubuzi nawe. Twagezeyo turi kumwe n'umukobwa w'uyu nguyu, turajyana. Ngo bagiye kuzana imicerira. Twemereye ngo umuceri udufuka tubiri, ngo n'amafaranga y'ingoboka y'uyu nguyu. Unitimusige tureme dufate amatike twabonye. Wagiye wowe nawe icyo gihe? Wowe yaravuze ngo unitimusige, nagiyeyo. Turemera turaguza amafaranga y'itike turamujyana, tugezeyo rakada bahamagara ku kagari. Ubwo hari ryari urabyibuka igihe mwagireyo? Ntabwo mba nyibibuka. Haciye igihe, ntihaciye umwaka cyangwa haciye nta mwaka, n'ejo bundi rega. Ubwo nawe muragira muti nawe yaradutuburiye. N'amezi abiri. Nawe yaradutuburiye nyine. N'amezi abiri. Amafaranga y'ingoboka ngo gaje ngo nimuze muyafate, ariko ngo n'uyu musaza ngo haba hari imifuka ibiri y'imiceri. Bagira ngo bagiye kwikorera imifuka bagiye kwa n'amafaranga. Tugezeyo bahamagara n'inomero yarayimira. N'inomero yaduhamagaje turayibura. Bahamagara hano ku kagari, bahamagara hano ku murenge, bose barahakana. Iyo nomero yaduhamagaye ntacyo twabonye, barayihamagaye ibakompuza, turongeye turatega turataha. Itike yanyu ipfa ubusa. Yapfuye ubusa nyine. Ibyo bagiye kuzana barabizanye. Muzehe mwamuryanye. Twabonye nayo twabonye, ndabeshya singuyu nabyo niyo muhamagara n'amahoro twajyanye nabyo. Rero muragira muti ubuyobozi niwe kujya bunatubeshya kuko none ntabatubuzi nyine. Iriya mu Kinigi si ku buyobozi. Ibaze kugira ngo umuntu aguhamagare. Abayobozi bageze aho bahamagara ku karere. Iriya mu Kinigi. Ati umuntu wohereje ibintu by'abantu arabura kandi barabivuze. Amafaranga y'ingoboka kare iyo radiyo nyine yadusuye bwa mbere twabivuze. Amafaranga y'ingoboka ngo muzehe ngo agiye kuzayabona. Barangije ati amafaranga yasohotse. Ati ni munsi. Ati nawe ni umusigi. Ati ni umusigi. Rero ibaze itike yanjye n'uyu mushwa wanjye w'umukobwa. Mwagiye muri bane niba ndi kubyumva neza. Yego, twagiye turi bane. Kandi itike yacu kugenda twagezeyo rugaruka. Baraduhakanira no gutega icyo kurya ubwo byose murimenya. Twabonye rwose hari abatubuzi kuganiraho ariko tudatindanye kuko mwaraganiriye cyane n'itangazamakuru. Hari ikirakorwa wenda umuntu avuge ko mwavuye mu buzima bubi mwarimo. Ntacyo nta kintu kirakorwa. Ni ukuvuga ngo muracyari muri bwa buzima bubi. Hari ahantu twigeze turacyari bubi. Hari ahantu twabonye ko uganira n'umunyamakuru mwari mu nzu, sinzi niba ariyo yaha hafi. Niyo yahiye. Bigaragara ko atari inzu nziza. Inzu yo guhima guhirima. Hanyuma se ngiye twiganirire noneho tujye mu kibazo neza. Ubundi ikibazo mufite kugeza ubu ni ikihe? Nta bushobozi. Tuvugishe ukuri, nta bushobozi mufite. Ntabwo. Ubushobozi ntabwo. Ntabwo. Kubaho mubaho gute buriya? Kubaho. Kubw'Imana. None se ubuyobozi iki kibazo burakizi? Ubuyobozi bw'akagari, umudugudu, akarere? Oya. Oya. None se abayobozi ntabwo bazi ibigendanye n'ibibazo byanyu ku buryo batajya banabegera nibura ngo baje? Kuko ngewe urumva buri gihe mpora numva ibibazo byanyu mu itangazamakuru, abantu bakeneye gufashwa. Baje n'aba kera. Baje n'aba kera. Bagafotora tukajya mu nzu, tugasohoka hanze, tukicara hanze. Abanyamakuru bakababwira ko bazabafasha cyangwa bazabashakira n'ubufasha. Bazadufasha ngo twakire. Ariko mwarakenye. Ntabwo baje. Ubu umuntu yavuga ko mubayeho muti? Ntako, ntabwo uhari. Hanyuma ikibazo cyanyu iyo ubirebye ubona ko mwirengagijwe, ntabwo mwitabwaho. Aha, twitaba ariko nakigenda. None se wenda turaza kuganira n'abaturage bamuturanye batubwire inzego za leta. Ugomba mvuze nk'ubuyobozi bw'akagari, umudugudu, iki kibazo cyanyu nabo bazi ko mubayeho muri ubwo buzima, nta kintu bajya babafasha na gito? Ntacyo badufashaho. Hanyuma hari ikiganiro mwigeze gukorana n'igitangazamakuru kimwe cyo kuri internet kirebwa n'abantu benshi, nta bantu bigeze babafasha wenda. Oya, uduha amafaranga. Twari turimo kumubaza nawe wenda turaza kukuganiriza n'aba baturage. Oya, uduhaye haguruka.